on les attaquait, on les tuait, on faisait des massacres, on faisait des prisonniers et ceux qui pouvaient échapper venaient. Vous croyez que tous ces déplacés-là n'avaient pas quelque chose d'aller lutter, c'était comment, hein? C'est ça que l'esprit de haine ou de vengeance était déjà créé en eux, dira toutes ces années de 3 ans de guerre. Chaque fois qu'il y avait cette attaque, ils s'attaquaient à la population, ils s'attaquaient aux prêtres de l'église, ils s'attaquaient aux bourgmestres, aux conseillers. On apprenait Terre a été tuée, Terre a été tuée, puis ils en faisaient des prisonniers jusqu'à éventrer les femmes. Et... Nuko mu bitero byose byagabwaga ku nzirabwoba abaturage bo muri ako karere baburirwaga kare kugira ngo bigireyo batagwa mu mirwano. Abahungiraga ku ruhande rw'inkotanyi baratuzwaga bagahabwa inyigisho zijyanye no koroherana hagati y'amoko ndetse n'izijyanye n'impamvu yatumye iyo ntambara yarwanwaga ibaho. Izina rye rirazwi cyane ku buryo hari benshi bamwumvise kuva bavuka bakaba bafite abuzukuru. Ni umugore wahoranye imbaraga ntagereranywa mu Rwanda ku buryo n'umugabo we atamuvugiragamo. Ni umugore wahoraga yambaye ibikomo bya zahabu bishashagirana ku mubiri we, ariko nanone afite amaraso y'abantu benshi ku biganza bye. Uyu nkubwira ni Agatha Kanziga, umugore wahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Agatha ni umwe mu bagore babaye hatinyitse cyane, afite ijambo rya nyuma ku bikorerwa mu gihugu hafi ya byose. Yifashishije itsinda ry'abamafia ry'akazi yayoboraga afatanyije n'umugabo we ndetse n'abasaza be muri politiki nyinshi zo kwica abantu, kunyereza umutungo w'igihugu ndetse no gutegura umugambi wo gutsemba Abatutsi. Agatha Kanziga benshi bamugarukaho bamugaragaza mu bikorwa bye by'umwijima yakoze, ku buryo hari n'abadatinya kumushyira ku mwanya wa mbere mu basenya u Rwanda. Ariko nubwo agarukaho kenshi, nanone si benshi bamuzi neza. Twe rero nk'uko dusanzwe tubigenza mu biganiro byacu, icyo tugiye gukora ni ukuva imuzinga amateka yihariye y'uyu mugore Agatha Kanziga Habyarimana kugira ngo nawe umenye neza uwo ari we. Turavuga ubuzima bwe bwite, ariko ntitunibagirwa ibikorwa bye byamuranze nk'umugore w'umukuru w'igihugu mu myaka 21 yose, kuva mu mwaka w'1973 kugeza mu mwaka w'1994. Iyi ni Intsinzi TV. Wowe wategura iki kiganiro mugiye kumva ni Bizimana Christian, naho njye ugiye kukibagezaho nitwa Rike Safari. Mbahaye ikaze. Ariko sha, uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Agatha Kanziga yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'1942. Yavukiye muri gice mu cyahoze ari perefegitura ya Gisenyi, ubwo nahitwaga mu Bushiru. Ise wa Agatha Kanziga yitwaga Magera Gervais. Mu bihe by'ubukoroni yari umukire utangaje wari ufite inka nyinshi n'imirima, ku buryo muri ibyo bihe uyu Magera yakoraga business zo kwinjiza imyenda mu Rwanda yivanye hanze. Yari umukire w'agatangaza unafite imodoka. Imodoka ku Munyarwanda mu gihe cy'ubukoroni byari urundi rwego utabasha kwiyumvisha muri iki gihe. Ndetse Magera Gervais umwe mu barwanashyaka b'ishyaka rya Inari. Magera Gervais ni umugabo wari warashatse abagore batatu, aho yari yarabyaye abana 7 barimo abahungu 2 ndetse n'abakobwa 5. Ibi rero byahitaga bishyira Agatha Kanziga ku mwanya w'umukobwa wavutse mu muryango wifite, wagombaga no kugera kuri byinshi yashoboraga kwifuza. Byihuse Agatha Kanziga yagiye ku ishuri aho yize amashuri abanza mu ishuri ribanza rya Rambura, aza gukomereza amashuri yisumbuye mu ishuri rya Lycée Notre Dame de la Providence de Karubanda. Ariko ku makuru ya Andrew Wellis mu gitabo cye Step Din Blood, we yavuze ko nubwo yagiye kwiga atarangije amashuri ye yisumbuye, kuko mu mwaka w'1962 yahuye n'umusore wari ukirangiza mu ishuri rya gisirikare wari ufite ipeti rya suriyetona, akaba yari afite na nimero iranga umusirikare ya 001.
uwo nta wundi utari Juvenal Habyarimana. Aba bombi bahuye Habyarimana afite imyaka 25 y'amavuko, naho Agatha Kanziga we yarafite imyaka 20. Bivugwa ko aba bombi bahuriye mu bikorwa byo kwishimira ubwigenge u Rwanda rwabonye tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 umwaka w'1962. Ntibyatinze kuko nyuma y'umwaka umwe bakundana aba bombi bakoze ubukwe. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1963. Umuryango mushya wiyorutse abantu 8. Aribo Jean-Pierre Habyarimana, Jeanne Habyarimana, Jean-Claude Habyarimana, Marie-Rose Habyarimana, Leo Habyarimana, Bernard Habyarimana, Haza Jarik Habyarimana, ndetse n'umuhererezi wabo akaba n'umukobwa Marie Merci Habyarimana. Hagati aba bombi bakimara kubana, Habyarimana yakomeje kuzamuka mu mapeti, kuko nk'ubwo mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1965 yashyizwe ku ipeti rya majoro. Tariki ya mbere mata mwaka w'1967 ahita agirwa Lieutenant na Colonel. Ubwo ku rundi ruhande nako yakomezaga kugira umubano wihariye na Perezida Kayibanda. Ibi byatumaga Agatha Kanziga wari warakuriye mu muryango udasaba umunyu agumya kugaragara mu nzego zo hejuru, kuko yari umwe mu bagore bisanga kwa Perezida. Byasaga naho ubuzima bwe bwose bwari bwaragenewe kuba mu buzima bw'abifashije ndetse no guhora iruhande rw'abakomeye, kuko nk'ubwo mu buryo buzwi mu gihe cye nta wabagarusha Perezida gukomera. Kandi ku rundi ruhande bijyanye n'ingabo na polisi nabyo byabarizwaga mu biganza by'umugabo we, muri makera umugore ukomeye. Ndetse ubwo yabyaraga umwana wa gatandatu ariwe Bertrand Habyarimana, wari Perezida wa Repubulika Kayibanda Gregoire niwe wamubereye ise muri Batisimu. Ahari iki ni ikintu buri mubyeyi wese wabyeyi yakwishimira, kubona umwana wabyarwa muri Batisimu na Perezida wa Repubulika, kuko si bya buri wese. Muri iyo myaka wari kubona Agatha Kanziga, yari kubona ari umugore ukiri mutoya wishimiye kuba ari mu rugo rw'umugabo we nawe wari ukiri mutoya, ariko wari uri muzamuka vuba vuba. Muri makeya muri iyo myaka Agatha Kanziga yari umugore wahiriwe n'urushako. Ariko hari si benshi batekereza guhe yaragiye guhinduka w'iruhande rw'umugabo we Habyarimana Juvenal. Gusa nanone nubwo Agatha Kanziga yari umugore urahuri mu rugo rwe, umuryango we yaravukiyemo wari waramuhaye icyizere kidasanzwe, nk'uko biba biri ku ijanisha rinini ku bana bavukira mu miryango yifashije. Ariko aho kugaragariza imiterere ye hari hataraboneka. Ubusanzwe Habyarimana we nta nubwo yari afite umuryango munini nka Agatha Kanziga. Ibyo rero byari bifite icyo bivuze ku mugore nka Agatha wari waravukiye mu muryango ukomeye wo kwa Magera. Ubwo nyine mu kubana na Habyarimana hari ikarita ihamba yo kuvuka mu muryango ukomeye yari afite, kandi iyo karita yagombaga kumufasha byinshi mu kubana kwa bombi. Iminsi yari 10 indi irataha bigeze mu kwezi kwa 7. Mu mwaka w'1973, Juvenal Habyarimana afatanyije n'abasirikare bagenzi be bahiri ku butegetsi bwa Kayibanda Gregoire wari inshuti ye, uyu yari yaranamubyariye umwana muri Batisimu. Ibyo byahise bituma Agatha Kanziga ahinduka umugore wa mbere mu gihugu, First Lady. Ubu none aho kugaragariza ibyo yarashoboye hari habonetse, umugore w'umukuru w'igihugu yari indi ntera yaragezemo. Aha rero mu bufatanye na basaza be, bahise babona neza ko kujya ku butegetsi kwa Habyarimana byari bibaye inzira yo gukomeza ibiganza ku nzozi bifuje kuva kera, arizo z'ubutunzi, icyubahiro no kwamamara. Maze nabo barahira gukoresha aya mahirwe bari babonye ku kigero kinini gishoboka. Gusa icyo byabasabaga kwari kugenzura Habyarimana mu byemezo byose afata. Birumvikana ko nta wundi wari guhabwa akazi kuruta umugore we yishakiye. Ubwo none Agatha Kanziga byanyabyo yaratangiye urugendo rwari rugiye kumugeza ku ishusho abantu bamumenyeho. Habyarimana akiba Perezida umugore we babanaga hafi igihe cyose, niwe wari umujyanama we wa mbere ndetse kenshi yabaga azi ibyo Perezida agomba gukora ndetse n'ibyemezo akeneye gufata. Aha niho rero Agatha yafashaga Habyarimana gukora ibibafitiye inyungu, ariko bikanafasha imiryango yabo. Nyuma y'ibyumweru bibiri Habyarimana afashe ubutegetsi hari tariki ya 19 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1973. Ise umubyara ntibazirikana Jean Baptiste yarapfuye. Ubwo nyina Nyirazuba Suzana we yari yarapfuye mu myaka 6 yari ishize, hari tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1967. Ubwo rero Habyarimana yarasigaye nta mubyeyi afite. Noneho byanyabye Agatha Kanziga yaramwikubiye asa n'umugenzura kuri buri ntambwe, ariko atangiye ibikorwa mu bwenge bwinshi bwo gukurikirana Perezida mu bikorwa bye. Nyuma y'ahangaha Agatha Kanziga yatangiye kugaragaza ishusho yanyayo y'umugore wa Perezida wa Repubulika, ukeneye kugira akaboko kuri buri kintu cyose, muri make yarakeneye kuba ubu ububasha budasanzwe. Abanditsi benshi babigarutseho bati urupfu rwa ntibazirikana rwatumye Habyarimana abona ko nta handi yakwishingikiriza kuruta mu muryango kwa se uko yari yarashatsemo. Ibyo bigasa naho yarahaye rugari umugore we n'abaramuwe wo gukora icyo bashaka, bapfa kuba bamushyigikiye. Ndetse kugira ngo hate umuryango wa Habyarimana utazigera umubera ikigusha, ukaba wamuha n'inama zitandukanye n'ibyo kwa sebukwe babaga bakeneye. Na murumuna we bararengana Serafi wari umuganga wize washoboraga kuba umujyanama w'ibanga wa mukuru we mu gutegeka igihugu, yisanze yashatse murumuna wa Agatha Kanziga witwaga Catherine Mukamusoni. Ni imibare yakozwe ku kigero kinini na Agatha Kanziga. Maze tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1973 bararengana Serafi murumuna wa Habyarimana.
na Catherine Mukamusoni murumuna wa Gatakanziga bashyingiranwa mu mujyi wa Buruseli mu Bubiligi. Noneho bya Burundagata na bene nyina bari bamaze gushyira Habyarimana na murumuna we warujijutse kurusha abandi munsi y'ubuyobozi bwabo. Kuva Perezida Habyarimana yagera ku butegetsi umugore wa Gatakanziga nawe yaza atangira kumugenda iruhande nk'umugore w'umunyacyubahiro, noneho atangira kugaragara no gufata ibyemezo nk'umugore w'umukuru w'igihugu. Ndetse abo babanaga nawe batangira kubimwubahira, maze nawe izina rye ritangira kuzamuka bitabaho. Nawe atangira gukoresha ububasha yari afite mu kugeza umuryango we ku nzozi wahoze wifuza. Utibagiwe nawe ubwe nk'umugore w'ububasha ntagereranywa mu gihugu. Mu gihe Habyarimana yafataga ubutegetsi na nyuma y'aho abantu bagiye bakomera bitandukanye. Ariko ni gake wari gusanga hari abakomeye kuruta Majoro Theoneste Lizinde wahise ashinga ibiro by'iperereza. Uyu mugabo yagize icyizere cyinshi kubera icyubahiro n'igitinyiro yari afite. Maze nawe asa n'uwibagiwe wamuhaka agatangira kujya ashaka kwitambika Gatakanziga, akamukura kuri lisiti z'abagombaga guherekeza umugabo we mu ngendo zimwe na zimwe z'akazi zo hanze y'u Rwanda. Ni mu gihe uyu mugore rwose yabaga ashaka kugenda iruhande rw'umugabo we nka Madamu Perezida Kanitemberera. Ibi bikorwa byari Zinde bamwe bagaragaje ko ari ryo kosa rikomeye yakoze. Ibi bikaba byaratumye ryo tangiriro ryo guhanuka kwa kisanga muri gereza. Ngo kuko kuva yasuzugura Gatakanziga nawe yarahiriye kuzamwumvisha ububasha yari afite, kuva ubwo ntibacana guhaka ku buryo na mbere y'ukora Zinde afungwa azira kuba yarashatse gukora kudeta. Agatakanziga yakoze ibishoboka byose maze Zinde ava ku mwanya we wo kuyobora ibiro by'iperereza mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1979. Kuko ubwabyo muri icyo gihe Zinde yari ikibazo kuri politiki z'akazu ka Gatakanziga Habyarimana na basaza be, ngo yarababangamiraga bitangaje. Ndetse ntiyarekeyeho kuko no muri gereza Gatakanziga yakurikiranye iyo Zinde ashaka kumwicirayo. Rumwe mu rugero rubigaragaza rugaragara mu ibaruwa ya Lieutenant Colonel Uwihoreye Charles yandikiye imiryango irengera uburenganzira bwa muntu mu Rwanda yo ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1992. Mu butumwa bwe yagaragaje uburyo Gatakanziga n'abasaza be bashatse kwicara Izinde n'abagenzi be bashinjwaga guhirika ubutegetsi bwa Habyarimana bari muri gereza. N'ubundi Andrew Wells mu gitabo cye Stepped in Blood agaruka kuri ubu butumwa bwa Lieutenant Colonel Uwihoreye Charles yaragize ati: mu mugoroba umwe Pierre Désiré Cyarahani wari diregiteri wa gereza ya Ruhengeri yahamagawe mu rugo kwa Perefezi Giranyirezo wari muramu wa Perezida Habyarimana, ahageze hasanze Madame Gatakanziga Habyarimana ndetse na Elisa Gatwa. Byihuse uyu mugabo yahise abwirwa icyo yari ahamagariwe. Agatakanziga yamubwiye ko yifuza ko hicwa abantu batatu barimo Donat Murego, Komanda Nsengiyumva bakundaga kwita Makofe ndetse na Lizinde Theoneste. Ngo Sagatwa yahise abwira Cyarahani ko agomba kubica kandi akazahembwa. Gusa uyu muyobozi wa gereza ya Ruhengeri yasabye umwanya wo kubitekerezaho n'ubwoba bwinshi maze ahaguruka aho ngaho. Asubira mu rugo iwe gatarangije ajya kureba uwari komanda wa jandarumuri mu Ruhengeri ari we Uwihoreye Charles, ari nawe wabitanzemo ubuhamya. Cyarahani yabwiye Uwihoreye ibintu byose ndetse aranamubaza ati: aba bantu mbice cyangwa simbikore? Undi yamuhaye inama amubwira ko yumva atabica ahubwo yabikora ari uko abonye uruhushya ruvuye kwa Perezida Habyarimana. Ku munsi wakurikiyeho mu rugo rwa Perefezi Giranyirazo ari imbere ya First Lady wamusabaga kwica Murego Donat ako kanya, abandi akazabicisha inzara yarangiza agahembwa bishimishije. Cyarahani yaratinyutse imbere ya Gatakanziga aramubwira ati: nimuzana urwandiko ruvuye kwa Perezida Rusimweho nawe niteguye kwica aba bantu. Agata n'abasaza be bamwumva batuje maze Agata nawe arasubiza ati: nta kejo uzazibona. Bukeye bwaho nk'uko Cyarahani yari yabisezeranyije impapuro yarazibonye, ariko asanga nizo kumwimura akavanwa muri gereza ya Ruhengeri ajyanwa mu ya Kibungo. Nyamara twibuke ko atari byo yari yasabye. Birumvikana ibi byaramutunguye cyane, ariko ubwo yari atarabona koko bya nyabyo, kuko yari yakoze intare mu jisho yanze gukurikiza amategeko y'umugore w'umunyacyubahiro mu gihugu kurusha abandi. Mu gihe yari agishaka uko ajya Kibungo mu mirimo mishya yari ahawe, yahise atabwa muri yombi yoherezwa gufungirwa muri gereza ya Gitarama. Byihuse ahita anagezwa imbere y'ubutabera akatirwa igifungo cy'urupfu cyaje guhindurwamo igifungo cya burundu. Uyu Cyarahani inkuru y'ibyamubayeho ngo yabaye no ku bandi benshi cyane batashyiraga mu bikorwa amabwiriza yabaga atanzwe na Madame Gatakanziga Habyarimana. Ariko nanone uyu mugabo Cyarahani Pierre Désiré si benshi bamugiriye impuhwe, kuko hari abandi benshi bagize batubwo nyina kebo kagiye wa mugarura isirahoye rwose. Kuko uyu mugabo yari yaragize uruhare rukomeye mu kwica urubozo abanyapolitiki bo muri Repubulika ya mbere bafungiye muri gereza ya Ruhengeri, ndetse benshi bakahicirwa abandi bakicwa ariho bavanywe. Gusa uyu mugambi wo kwica Lizinde ntabwo Gatakanziga yawukomeje, kuko noneho nyuma y'aho Lizinde na Kanyarengwe baviriye mu nzira, ubutegetsi n'imbaraga zose ndetse n'abari muri leta bose bagiye munsi y'ibirenge bya Madame Gatakanziga Habyarimana na basaza be, ako nyine kari akazu. Ngo ku buryo na Habyarimana byageze hakaba atabasha kubavuguruza, ahubwo agakora byose kugira ngo adashwana nabo, ndetse akanabihorera bagakora ibyo bashaka. Mu myaka y'ikinyacumi cy'igihumbi 1980, Agatakanziga yazamuye urwego rw'imbaraga ruriyongera rwose, ku buryo yarushijeho gutinyika bitangaje. Nyuma yo kwimukira mu nzu kitabashwa y'i Kanombe, noneho Agata yabaye Agata koko, ku buryo aho mu rugo yagenzuraga buri kimwe ndetse haranubatswe inzu y'inama z'akazu.
ahubwo ari we wabagaziyowe ndetse n'umugabo we. Ndetse mu byo kugenzura umugabo w'abanditsi benshi n'abashakashatsi bagaragaza ko agatakanzwe Habyarimana yakoze byinshi bibi ku buryo abavandimwe babiri ba Habyarimana barimo umuhererezi w'iwabo wa Yezu Telesfore na Nzabakika Ntemelane wari umupolisi wa kumi ni bose bapfuye impfu zidasobanutse, aho byitwaga ko ari impanuka. Ngo aba bombi agata na basaza be baba baragize uruhare mu rupfu rwabo, ngo kuko Perezida Habyarimana yajyaga aganira nabo byihariye, ngo ndetse ibyo bavuganye agatakanziga n'umuryango we ntibabimenye. Ngo rero ubutoni bw'abavandimwe be kuri Habyarimana bwo kugira ibyo baganira gatatabizi ngo ni ikintu atumvaga namba, kuko yashakaga ko ari ubu wa mbere kuri Perezida Habyarimana abandi bagakurikira. Ye uretse n'abavandimwe be n'abana bye ntibajyaga kwa Perezida uko biboneye. Madame Agatakanziga Habyarimana yari umubyeyi w'igitsure cyinshi cyane, ku buryo ngo abana bajyaga kureba saruko abahaye uruhushya ngo witwa Jarike Habyarimana wari inshuti ya se ndetse akaba na muto we mu bahungu be bose, ngo niwe nyine yari yaremereye kumusanga uko ashaka, abandi bose bagombaga kubanza kumubaza. Bisa naho ibyo Habyarimana yabaga azi umugore we nawe yabaga abizi uko byakabaye, ngo nubwo Perezida yahoranaga inseko ku maso ku buryo utamenye icyo atekereza, ariko inyuma ya Zari Duhari umugore we w'abana umunani wari waravukiye mu rugo rudasaba umunyu wari warihishe mu miterere y'umugabo yo kudafata icyemezo, maze uyu mugore ahinduka uwo ububasha ntegereranywa ndetse bw'agatangaza, maze First Lady koko kugeza no gufata imyanzuro ku buzima bw'abantu. Agatakanziga byari bizwi neza ko adakunda Abatutsi ku kigero kiri hejuru cyane, uretse n'ibyo yabanengaga bitangaje ubwabyo politiki z'akazo zashinzwe nawe bw'iruhande rw'umugabo we n'abasaza be byarabigaragazaga cyane, ariko noneho nawe ku giti cye byarabigaragazaga. Kuko nk'ubwo umuhungu w'imfura Jean Pierre Habyarimana ubwo yigaga mu Bufaransa yahahuriye n'umukobwa w'umunyetiyopiya kazi wo mu muryango w'umwami wa nyuma wa Etiyopiya, Haile Selassie, ndetse uyu musore ashaka no kumurongora ariko Agatakanziga yarahakanye aratsemba burundu aramwanga rwose, ngo kuko umwana w'umukobwa w'umunyetiyopiya yagaragaraga nk'umututsikazi mu maso ya Agatakanziga. Si ibyo byonyine, umwana we wa kabiri ari we mukobwa we mukuru Jeanne Habyarimana wakurikiraga Jean Pierre, nawe yakundanye n'umusore w'umututsi bidasanzwe, ndetse uyu musore aza no kumutera inda. Ibi Agatakanziga yabifashe nk'ishyano ryari riguye, maze mu buryo bwihuse uyu mubano wahise uhagarikwa, maze Jeanne yoherezwa mu Bufaransa bari Habyarira uwo mwana ndetse agarutse ashakirwa undi mugabo w'umuhutu wizewe kandi wakundwaga na Habyarimana n'umugore we. Agatakanziga Habyarimana ubwo yagarutsweho mu majwi y'abantu benshi mu mpfu zibasiye bamwe mu bantu bari bazwi mu Rwanda mu mpera z'ikinyacumi cyo mu 1980 barimo Colonel Stanislas Mayuya, ndetse ngo urupfu rw'umuzungukazi Diana Fossey bakundaga kwitanyira amacibiri, wamenyekanye ku bikorwa byihariye kandi by'agatangaza byo kwita ku ngagi wishwe tariki ya 26 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 1985, ngo nawe wishwe Perezida Habyarimana na gato babanje kubimenyeshwa. Nk'uko byagarutsweho n'umwanditsi akaba n'umunyamakuru w'Umwongereza ni Bwana Nick Gordon, ngo urupfu rwa nyiramacibiri rwagizwemo uruhare n'abategetsi bakuru b'igihugu kandi umuryango wa Perezida Habyarimana ubizi, ndetse hari n'inyandiko nyinshi zigaragaza ko rwose wamwivuganye ari zigira nyirazo wari perifi wa Ruhengeri icyo gihe, ngo kuko uyu mugore yaratangiye kubangamira bizinesi zo gushimuta ingagi akajya kuzigurisha mu mahanga, kandi nk'uko akazi ariko kagenzuraga ubukungu n'inzego zose z'igihugu. Ibi byahaga gato n'umugabo we kugenzura byose, ndetse mu ishusho y'agatangaza Agatakanziga yari umugore w'umukristo gatolika uhambaye kandi ukomeye, kuko buri cyumweru ari kumwe n'umugabo we bajyaga mu misa kuri paruwasi ya Saint Michel. Ndetse mu mwaka w'1982 nyuma yaho ikibo hari hamaze kubera amabonekerwa, uyu mugore wa Perezida Habyarimana yari hasohoye mu ishusho y'umugore w'umunyarwandakazi usenga bidasanzwe yakirwa nka nyina w'igihugu. Nyamara ikarita yo kugaragara nk'umukristo we n'umugabo we bayikoresheje muri politiki zabo zihariye bategetse mu Rwanda mu myaka irenga 20, bituma babona benshi babashyigikiye kugeza no mu mugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse no mu buhungiro barakomeza babi iruhande rwabo. Kugeza n'uyu munsi baracyaharanira ko amazina ya Agatakanziga n'abagenzi be bashenye u Rwanda gumya yera ntacyasha afite. Kuri iyi ngingo abazi imbere y'abandi bose bashyigikiye politiki za Habyarimana na MRND hafi ubuzima bwabo bwose n'abitwa IDC Internationale Democratique Chrétien, n'ishyaka rya gikristu ryo mu Bubiligi iri ryo ririhariye cyane kuri iyi ngingo. Ndetse ibingibi by'uko Habyarimana n'umugore we bari abakristu b'igitangaza byahamijwe n'imwe mu mafoto y'amateka mu gihe Papa Yohani Paul wa kabiri yasuraga u Rwanda hari mu kwezi kwa 9 mu mwaka w'1990. Bombi mu nseko y'agatangaza bari iruhande rw'uyu munyacyubahiro bita Nyirubutungane, bigaragara ko banezerewe koko. Ariko nyuma n'amateka azi neza politiki yabo uko yari iteye ndetse n'uko bategekaga u Rwanda. Tariki ya mbere z'ukwezi kw'ukwakira mu mwaka w'1990, ingabo za RP Inkotanyi zatangije urugamba rwo kubohora igihugu. Uru rugamba rugitangira ibintu byahindutse ibindi bindi, noneho Agatakanziga Habyarimana ari kumwe n'umugabo we n'abasaza be barahinduka,
maze kumugaragara mu gatsiko kabo batangira gutegura genocide yakorewe abatutsi mu myaka ine yakurikiyeho. Agata Kanziga Habyarimana utarigeze ukunda abatutsi ntiyumvaga ko ingabo ze zatakaza urugamba, ndetse ntiyumvaga uburyo yakumvikana n'abatutsi, we kuri we bari abantu bari aho baciriritse b'abanyamahanga badafite icyo baza kumubwira. Mu buryo buzwi, Agata Kanziga Habyarimana yari umwe mu bahezanguni batari bashyigikiye imishyikirano y'amahoro ndetse n'amasezerano y'amahoro ya Arusha, ndetse ibingibi byamushwanishije n'umugabo we wasaga n'uyemera ku ruhande rumwe ku rundi akayahakana. Ibi byo kuzana diplomasi kuri iyi ngingo ntabwo Agata Kanziga yabyumvaga yewe ntiyanabishakaga. Agata Kanziga ubwo yagize uruhare mu nama zateguriwemo genocide inshuro itari imwe mu bijyanye no gutera inkunga imishinga y'interahamwe no kugerageza genocide. Reka nanone nifashishe igitabo Stepped in Blood cyanditswe na Andrew Wells yashyize hanze mu mwaka w'2019 yakoze byihariye ku kazu, maze turebere hamwe ishusho ya Agata Kanziga mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe Abatutsi. Byagarutsweho kenshi ko mu gihe urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiraga, Leta ya Habyarimana yahise itangira ibikorwa byo kwica Abatutsi no kubafunga ibita ibyitso by'inkotanyi. Ubwo byari bisobanuye ko intambara ari hagati ya RP inkotanyi na FAR yari ihindutse iy'amoko hagati y'Abahutu n'Abatutsi. Rimwe mu ijoro ryo mu kwa mbere mu mwaka w'1991 mu masaha ya 8 z'ijoro, Perezida Habyarimana ari kumwe n'umugore wa Agata Kanziga n'abandi bantu bo mu kazu barimo Yozefu Nzirorera n'abaperefe babiri aribo Sharire Nzabagerageza, uyu yayoboraga Ruhengeri, na Kome Bizimungu wa Gisenyi, ndetse na Koloneli Elisa Gatwa wari umunyamabanga wihariye wa Perezida Habyarimana, akaba na musaza wa Agata Kanziga wari kumwe n'umupfumu wari watumiwe muri iyo nama ngo agaragaze ko icyo bari bagiye gupanga kizaba amahoro. Ngo bose barahuye kugira ngo bapange operasiyo yo kwica umubare munini w'Abatutsi muri perefegitura za Gisenyi na Ruhengeri, aho za komini zari gutoranywa n'abaperefe bari muri iyo nama. Iyo operasiyo yari ifite fagitire y'$110,000 by'amadolari y'Abanyamerika, ni ukuvuga yageraga kuri 10,000,000 z'amanyarwanda icyo gihe. N'amafaranga ari gutangwa ngo akoreshwe mu gutwara abicanyi n'intwaro zari kwifashishwa n'aba bicanyi. Ngo ariko kubw'amahirwe makeya rwose iki gikorwa cyapanzwe cyaburijwemo n'igitero cyo gufungura gereza ya Ruhengeri cyagabwe n'ingabo za RP Inkotanyi mu rukerera rw'atariki ya 23 mu kwezi kwa Mutarama mu mwaka w'1991. Nubwo iki gikorwa kitakozwe ko cyari cyateganyijwe, ariko n'ubundi byarangiye mu gisa no kwihorera ingabo za Leta FAR, n'ubundi zisha Abatutsi benshi biganjemo abagogwe kubera umujinya w'insinzwe mu gihe RP yafunguraga gereza ya Ruhengeri. Uretse inama kandi, Andrew Wells yagarutse ku nama zitandukanye zayobowe na Agata Kanziga, harimo iyo yayoboreye mu rugo rwa Simbikangwa i Remera mu kwa mbere hari mu mwaka w'1991. Urugo rwa Simbikangwa rwitwaga The Temple cyangwa se ingoro y'urusengero. Nanone abandi batangabuhamya bagaragaje indi nama Madame Agata yitabiriye yabereye mu rugo rwa Koloneli Sagatwa, aho yari ari kumwe n'umugabo we Perezida Habyarimana, musaza we Zigira Nyirazo, Umuherwe Kabuga Felisiani, Nzirorera Yozefu na Muramu ubwo wari murumuna wa Perezida Habyarimana Dr. Bararengana Selafe. Iyi nama yareberaga hamwe uko urugamba rwagendaga, ndetse nareba uko urubyiruko rw'Abahutu rwagombaga guhabwa ubushobozi rugahangana n'umwanzi ari we Mututsi. Aha ni naho Kabuga yasabwe gutanga inkunga y'amafaranga ari gufasha mu igurwa ry'intwaro n'imyambaro y'interahamwe. Undi mutangabuhamya waganiriye na Andrew Wells nawe yagarutse ku nama Agata Kanziga ubwo yayoboye mu mwaka w'1993 ku Gisenyi mu rugo rw'uwitwa Werari Sibanzi. Iyi nama yanitabiriwe n'abandi bantu bakomeye barimo Bagosora, Kabuga Felicien na Matayo Ngirumpatse. Mu byavuzweho ngo nuko Kabuga yongeye kwemera inkunga ye mu mafaranga afasha interahamwe. Ngo noneho muri iyi nama Agata ubwo yasezeranyije ko azaha interahamwe inkunga y'imyambaro, ndetse inshingano zo kubinoza ziha musaza we Zigira Nyirazo Protais Alias Mensier Zede. Nyuma koko isezerano ryabaye isezerano, Agata Kanziga yahaye 5,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda Kajuga Robert wayoboraga interahamwe ku rwego rw'igihugu. Aya yafashije abayobozi b'interahamwe kugendagenda igihugu cyose mu bikorwa byo gushyigikira interahamwe. Ntabwo inama zo gutegura umugambi wa genocide no kuwushyigikira biciye mu nama zitandukanye byahagarariyeho kuri Agata Kanziga, kuko nk'ubwo tariki ya 27 Gashyantare mu mwaka w'1994 muri hoteli ya Perezida Habyarimana ya Rebero Horizon yari ku musozi yitiriwe wa Rebero habereye inama yari igamije gukusanya amafaranga yo gufasha interahamwe. Ku isaha ya 9 z'umugoroba kuri uwo munsi, Perezida Habyarimana yifubitse ikote rye rya kaki. Iruhande rwe hari Madame Agata Kanziga maze bageze kuri iyi hoteli. Yozefu Nzirorera wari wateguye igikorwa atangira ashimira Perezida ko we yemeye kwifatanya nabo. Iyi nama yari yanitabiriwe n'abantu batandukanye barimo Pasiteri Musabe wari murumuna wa Bagosora, Michel Bagaragaza wategekaga inganda z'icyayi. Muri iyi gahunda yo gukusanya amafaranga habonetse agera kuri 6,000,000 ako kanya, ndetse uyu muhango usozwa n'indirimbo za Bikindi. Uretse n'ibyo, mu gihe cy'itangira ry'umutwe w'interahamwe, Madame Agata Kanziga Habyarimana ubwo yatumiraga insoresore za MRND ariko zari zitarakomera ngo zihinduke interahamwe isi yamenye, maze agahurira nazo muri hoteli Urugwiro akaziha amabwiriza. Uyu rwose bidasubirwaho yagize uruhare rukomeye mu kurema umutwe w'interahamwe.
ibyo ntibishidikanywaho. Ndetse ubwo gatakanzwe yatumiraga bamwe mu bayobozi bazo mu rugo kwa Perezida Habyarimana akaganira nabo. Uretse kwinjira muri politiki n'imitegekere y'igihugu mu rugo rwa Perezida Habyarimana naho hari hihariye ukwaho. Ubundi gatakanzwe na Perezida Habyarimana kupureye yabo kenshi yagaragaraga nk'iyishimye, ndetse rwose kenshi cyane yajyaga gusenga buri cyumweru kuri Saint Michel. Ariko imyaka yose basaga naho hari ibyo bari baragiye bahisha ku buryo ntawe ari kubamenya. Ariko kuva mu mwaka w'1990 kutumvikana kwabo kwafashe indi ntera, ndetse biranarenga cyane, maze hagati y'uyu muryango w'abantu bari bakomeye kurusha abandi mu Rwanda, urukundo bahoranye rutangira kuzamo urwikekwe. Maze kenshi wari inshuti y'umuryango wabo Musenyeri Vincent Nsengiyumva akajya agerageza guhuza aba bantu bombi mu gihe babaga bashwanye, ngo ndetse yewe n'iya gatakanziga yahukanaga ajyaga kwibera kwa Musenyeri Vincent Nsengiyumva. Bidasanzwe muri iyi myaka yo kuva mu mwaka w'1990, Perezida Habyarimana atangiye kugaragaza ko yararambiwe ibyemezo byafatwaga n'umugore wafatanyije na basaza be, bigakorwa Perezida Habyarimana atabizi cyangwa se atabimenyeshejwe. Ubwo rero kutumvikana kwabo kwatangiye gufata indi ntera ikomeye. Andrew Wallace yandika kuri iyi ngingo, yagaragaje ko rimwe Perezida Habyarimana yageze kujya kuri hoteli y'umuryango yari iri ku musozi wa Rebero, ngo ahageze umugore wategeka abarinzi kutamwemerera kwinjira burundu. Neza neza Perezida arumirwa asubira mu modoka yasubira iyo yaturutse, ngo ibi nabyo byo kumufata gutya byakururiye Perezida Habyarimana mu kwishakira abandi bagore b'inshoreke ku ruhande, noneho bihuhura burundu umubano bari bafitanye. Mu buryo budasanzwe gatakanzwe yasaga naho ari we wategekaga igihugu. Uyu yari igitangaza bitavugwa, kuko ububasha hafi ya bwose mu gihugu bwarangiriraga kuri we, byasaga naho hejuru nta wundi wari uhari. Muri ibi biha gatakanzwe gakomeye atya byagarutsweho kenshi n'abantu batandukanye, bibanda ku bikorwa bye yakoraga nk'umuntu wari ufite ububasha butandukanye, nk'ubwo mu ibaruwa ifunguye yanditswe n'uwahoze ayobora Orenforo. Ni Bwana Christophe Mfizi. Ni ibaruwa yise Rezo Zero, aho iri zina ryahujwe na Zedi yazigira nyirazo. Muri iyi baruwa Mfizi yagarutse ku bufatanye bwa Zedi na mushiki we Agatakanziga muri za diri zabo zibanga zitari zizwi. Iyi baruwa yagiye hanze tariki ya 15 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1992. Ngo ndetse bidasanzwe iyi baruwa yababaje cyane Agatakanziga Habyarimana. Uretse n'uyu ndi munyamakuru wari warakoranye n'akazi igihe kirekire bitaga Janvier Afrika, nawe mu nyandiko ze yagarutse ku bikorwa bya gatana basaza be. Ubundi bisa naho kuva amashyaka yatangira kubaho mu mwaka w'1991, aribwo noneho abanyarwanda bamenye ububasha ndetse na za diri z'akataraboneka zakozwe n'akazu, ndetse hanamenyekana byinshi byari byihishe inyuma y'inseko y'umugore wa Perezida wa Repubulika Agatakanziga Habyarimana. Ugushwana kwa Habyarimana n'umugore we kwafashe indi ntera, ku buryo umubano bahoze bafitanye nk'umugabo n'umugore wageze aho usa n'urangiye, ahubwo Perezida Habyarimana anatekereza ibyo gutandukana na Gatakanziga. Ku ngingo yo kumvikana na RP Inkotanyi no guca politiki zishingiye ku irondabwoko n'irondakarere, byashwanishije umuryango Habyarimana ku kigero cyihariye, kuko Habyarimana nk'umunyapolitiki wari Perezida, nubwo atashakaga kubura imbaraga n'ububasha yahoranye byo gutegeka no kugenzura byose mu gihugu atavugirwamo, ariko yabibonye neza ku isi yari yamaze guhinduka, ko ku rwego mpuzamahanga naho yari afite acikira igitutu yashyizweho na RPF ndetse n'amashyaka ataravugaga rumwe, maze atangira gutekereza ko ashobora kumvikana n'izi mpande zose ariko akaguma ari Perezida. Gusa ku mugore we Agatawe nta kindi yashakaga kumva kitari uko abahutu b'abakiga bahitwa mu Bushiru bagombaga kugumana ubutegetsi ku kibi n'icyiza, Inkotanyi zitabyemera gutya gahangana nazo, ndetse abanyapolitiki bo mu gihugu imbere bagira ngo baravuze bakicwa bose, ndetse ubwo n'abatutsi bose bagatsembwa, noneho umunyarwanda w'umuhutu akabona amahoro arambye. Agatakanziga Habyarimana nuko yabyumvaga. Inzira n'imyumvire bitandukanye ku masezerano hagati ya Habyarimana n'umugore we Agatakanziga isa n'iyaciye akagozi gato kari hagati yabo, umwe agasigara nk'umunyamahanga ku wundi. Ibi bitekerezo bya gatani nabyo yari ahuje na benshi mu kazu, barimo Ngirumpatse na Nzirorera baje kuyobora MRND mu gihe cya Jenoside, ndetse n'abasirikare bakuru nka Koloneli Theoneste Bagosora, Lieutenant Koloneli Nsengiyumva na Tore n'abandi batandukanye. Ariko noneho byose byahuhutseho amasezerano Habyarimana yemeye kuyashyiraho umukono, ku buryo na nyuma yaho yewe no kugeza mu mwaka w'1994 Habyarimana n'umugore wa Gatakanziga uretse ku izina ngo naho ubundi rwose ntibari bagihuje habe na gake, bari baramaze kubyarana abo nta kindi cyari kikibahuza. Ibi byose byatumye Perezida Habyarimana ahinduka nk'umuntu wataye umutwe wari ufite ihungabana ridasanzwe, kuko umugore we yishakiye yari yaramaze kumutera umugongo hafi muri byose, ngo kuko nubwo yakomezaga kwitabira karasisi ka gisirikare ndetse akajya no mu misa, ariko yagaragaraga nk'umuntu unaniwe ufite ishavu kandi washobewe ku buryo ngo no mu rugo rwose we ataragifite n'ijambo. Andrew Wallace yagarutse ku buryo rimwe mu kwezi kwa mbere mu mwaka w'1994 Perezida Habyarimana yatumiye abayobozi b'interahamwe ku rwego rw'igihugu, ubwo ni Perezida wazo Kajuga Robert na ba Vice Perezida babiri George Rutaganda na Phineas Ruhumuriza, bari kumwe n'umunyamabanga ndetse n'umubitsi hiyongereyeho n'umuherwe Kabuga Felicien kugira ngo aganire nabo.
maze mu gihe yaratangiye kuvugana n'aba batumirwa be ngo gatakanze gahese agira mu rugo maze amuca mu ijambo ahindura ibiganiro ngo ndetse mu kanya gato Serafe Rwabukumbu umwe muri basaza be abarahageze maze burundi inama ya Habyarimana barayangiza asigara ntacyo kuvuga afite arumirwa ahubwo bo bizamurira ibindi biganiro bitari bifite aho bihuriye n'ibyo yavugaga. Umutangabuhamya watanze ubuhamya akaba ataratangaje umwirondoro we kubera umutekano we mu gihe yatangaga ubuhamya mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. Yavuze ko aba batumirwa bavuye mu rugo kwa Perezida Habyarimana mu masaha yine z'ijoro, ariko ngo buri wese wari uraho ngaho yabonye ko Perezida Habyarimana nta bubasha n'imbaraga yari agifite, ahubwo byose byari mu biganza by'umugore we Agatha Kanziga ndetse n'umuryango we. Ku buryo nk'umugabo mu rugo nk'uko asanzwe afatwa mu muco w'Abanyarwanda, nta n'ijambo yashoboraga kugira ku bashyitsi yari yatumiye. Perezida Habyarimana ntaho yari asigaye. Mu mezi ya nyuma y'ubuzima bwe Perezida Habyarimana yari umuntu wabaje uteye agahinda n'impuhwe, kubera ko ahantu hose yasaga n'uwagotoye muri gereza atari kubasha kwivanamo, kuko ubwo no mu ishyaka rya MLND Matayo Ngirumpatse wari waramusimbuye kuriyobora ataramworoheye, kuko no ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa Werurwe mu mwaka w'1993 ubwo yajyaga muri Uganda atamubwiye byatumye bashwana cyane, amubaza impamvu atari yamugishije inama mbere yo kujyayo. Mu gisirikare abasirikare b'abaheza ngo nibarimo bagosora. Nsengiyumva na Tore n'abandi bari barasezerewe mu gisirikare bagifite imbaraga barimo Serubugana rwa Gafirita nabo ntibari bamworoheye, kuko banamuhoraga ko yari yarabirukanye. Mu rugo rwe naho yarakomerewe bidasanzwe, kuko washingiwe ku makuru yatanzwe n'inshuti y'igihe kirekire Perezida Habyarimana yitwa Paul Henirio, wari warabaye mu Rwanda mu gihe kirenga imyaka 50, wari uziranye na Habyarimana byihariye. Mu gihe yaganiraga n'abakozi b'iperereza b'Ububiligi kurupfu rw'abasirikare babo mu Rwanda, uyu Paul Henirio yavuze ko muri icyo gihe cy'amezi abanza y'1994 Perezida Habyarimana yari yarahagaritse kurya iwe mu rugo ku byo kurya byabaga byatetswe n'umugore we, ahubwo yari yarashatse umutetsi we bwite kandi wihariye wamuteguriraga ifunguro rye. Ngo Habyarimana gupfa arozwa si rwo rupfu yashakaga gupfa, nk'uko byari byaragendekeye umusangirangendo we w'igihe kirekire yaranahiritse ku butegetsi Kayibanda Gregoire, umwe mu barindiye umutekano Perezida Habyarimana mu myaka 14 yose, witwa Senkeri Saratsiye. Mu buhamya bwe yabigarutseho ati kuva intambara yo mu mwaka w'1990 yatangira, Habyarimana yakundaga gukora mu ijoro kenshi, ariko kuva mu kwa kabiri kw'1994 yatangiye kubaho yigunze ndetse yitaza umuryango we cyane, ku buryo yarasigaye yakirira abashyitsi be kure y'urugo rwe aho yumvaga atekanye kandi yizeye, ku buryo nta wabimenya cyangwa se ngo amubone. Ubwo ni ubuhamya bw'umwe wamucungiraga umutekano bya hafi, noneho wanamubonye bwa nyuma tariki ya 6 z'ukwezi kwa Mata mu mwaka w'1994 ubwo yinjiraga muri Faruku 50 na Vidal Salamu. Ubwo rero nabwo amakarita ye muri politiki yo gutekereza amasezerano y'amahoro ya Rusha arimo amushirana, muri make yaramaze kunanirwa, ariko byose byarimo bimuhaho ntibyari kure y'uburyo yabanye n'umugore we Agatha Kanziga. Kuri benshi bati rwose Habyarimana yari yarashatse nabi bidasanzwe, kuko ni no muri ibyo bihe inkuru zo gupfa kwe zatangiye gukwirakwira hose ndetse nawe arabimenya. Nanone kuri iyi ngingo Paul Henirio mu buhamya bwe yabigarutseho, inshuti ye bari baziranye mu gihe cy'imyaka irenga 30 rero iyo mwizeraga bidasanzwe. Mu mpera z'ukwezi kwa gatatu Perezida Habyarimana yafashe urugendo werekeza ku kiyaga cya Muhazi aho we n'uyu mugabo bahuriye, maze mu bwato bwabo bombi berekeza rwagati mu mazi aho bagiranye ibiganiro byabo byihariye bizeye neza ko nta muntu n'umwe ubumva. Ngo muri ako kanya Paul Henirio yamubonaga nk'umuntu wari ufite ibibazo byinshi ananiwe cyane ndetse rwose anacitse intege. Ngo Habyarimana yamubwiye ko yifuza gutandukana na Agatha Kanziga, aho yamubwiye ati ndashaka kumuvira iruhande nkagenda, rwose ndashaka divorce. Aho niho umubano w'aba bombi wari ugeze. Ngo Perezida Habyarimana yaramaze no kurambirwa umwanya wa Perezida wa Repubulika yashakaga kwigendera burundu, ngo kuko mu mwaka w'1992 ubwo bari mu rugo bari ku meza ngo yabwiye abahungu be ko yarwaye, kandi nanone yumvaga naniwe ngo yumvaga bidasubirwaho akeneye kwiruhukira, ngo reka ku kanya umugore we Agatha yahise amukubita ku munwa, ngo ndetse asaba abahungu be kudakomeza kumva ayo magambo ya se. Muri iki gihe cya nyuma cy'ubuzima bwe Habyarimana ari wenyine nta wundi yabwira, yari yigunze bitavugwa. Byasaga neza neza n'ishusho ya Kayibanda Gregoire mu gihe nawe yari afungiranye ntawe yakwitabaza, ku buryo hari n'ababihuza no kuba ari ibihe byarimo bimwishyuza ibyo yakoreye inshuti ye Perezida Kayibanda. Abandi nabo bati yari arimo asomerwa yishigishiye, ko izo mbaraga umugore we Agatha Kanziga yari afite ndetse n'abaramuwe niwe wari warabemereye ko bazigira. Ngo ubwo rero byari bimugarutse, ariko nawe ntacyo yari afite abikoraho, nuko nyine yemeye guhebera urwaje. Mu birori bya Pasika ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1994 mu nyubako yari mu Gasiza ku Gisenyi, nibwo mu birori yaganiriye na Jacques Roger Bubu wamubwiye ko umuryango w'abibumbye wari ugiye kuvana ingabo zabo mu Rwanda kubera gutinda. Ngo mu ijoro ry'uwo munsi nibwo Habyarimana yafashe icyemezo cyo gushyira amasezerano y'amahoro ya Arusha mu bikorwa. Ngo ubwo yafataga icyo cyemezo bwakiye ku wa mbere tariki ya 4
amenyesha Enoke Ruhigira wari umuyobozi w'ibirobye ko agomba gutegura imihango yo gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho yaguye. Ni guverinoma yateganywaga n'amasezerano ya Arusha. Ngo agitangira itegeko ku rundi ruhande, umugore we n'abandi bari mu kazu nabo bahise bafata icyemezo cyo kumwica. Ngo kuko noneho kuri inshuro guhera ku mugore we n'abandi bantu bo mu kazu babonaga inyungu mu rupfu rwa Habyarimana kuruta kubaho kwe, kuko urupfu rwe rwari kubemerera ko jenoside itangira batsemba Abatutsi ndetse bagatangiza intambara kuri RPA Inkotanyi. Nuko byagenze tariki ya 6 Mata mu mwaka w'1994 ubwo yari avuye mu nama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere yari yabereye i Dar es Salaam. Indege ya Faruko 50 yararashwe maze Perezida Habyarimana apfa ubwo, ndetse kuva iyo saha mu mategeko gatakanzwe Habyarimana atangira kwitwa umupfakazi. Indege ya Faruko 50 ikimara kuraswa mu nyubako ya Perezida Kanumba Gata yarahari ari kumwe n'abana be batatu barimo Jean Ariko ubwo wanagiye gufotoraho iyo ndege yari imaze guhitana se yari irimo igurumana Jean umukobwa we mukuru ndetse na bucura bwe Marie Merci Habyarimana, ndetse na bararengana murumuna wa Habyarimana ahise ahagera ari kumwe n'umugore we Mukamusoni Catherine murumuna wa Gata n'abana be batanu. Abantu batangiye kuhagira bifuriza Gata gukomera, ndetse na telefone zivuye imihanda yose zicicikana ziza kumwihanganisha, ariko bitandukanye n'undi mugore wese upfushije umugabo akunda. Agata Kanziga we yarahuze cyane kuko kuri we byari bitandukanye rwose. Ibyo Habyarimana wari upfuye se yari ingingo kuri we. Mu buhamya bwa Suzana Seminega wari inshuti ya Gata kuko bari barakuranye, yagarutse ku byo yabonye amaze kugera mu rugo rwa Perezida Habyarimana, aje kwihanganisha inshuti ya kera yari imaze kugira ibyago nk'ibyo byo gupfusha umugabo. Muri ako kanya ngo ubwo yiboneye Agata Kanziga arimo yandikisha amazina y'abanyapolitiki bagombaga kwicwa bari barangajwe imbere na Madamu Uwiringiyimana Agata wari minisitiri w'intebe wishwe bukeye bwaho. Uwitwa Jean Birara mu buhamya bwe we yavuze ko Madamu Agata Kanziga Habyarimana ari kumwe n'abashiki ba Habyarimana bababikira ubwo bari baramukazi be. Yasabye ko Uwiringiyimana Agata, Randuari Ndasingwa, Kavaruganda Joseph na Faustin Rucogoza bagomba kwicwa. Ngo buri wese wari uri muri urwo rugo azi neza ko Agata Kanziga yavuze ko hagomba kubaho kwihorera kandi hakicwa Abatutsi bose kubw'umugabo we. Muri aka kanya yasaga naho ari we wari usimbuye umugabo we ku butegetsi, maze ubwo aho uburenganzira bagosora wari umuyobozi w'ibiro bya Minisitiri w'Ingabo kugumya kugenzura ibintu akamuha raporo. Nta guca ku ruhande Habyarimana amaze gupfa ubutegetsi n'ubundi bwagumye mu maboko y'akazu, kandi mu kazu nta muntu wari hejuru ya Kanziga ibyo n'ingingo yari izwi neza. Bagosora kiva imbere ya Nyirabuja. Muri iryo joro ni nabwo yagiye gusinya ku itangazo ryagombaga gucishwa kuri radio rimenyesha urupfu rwa Habyarimana, ndetse no kuyobora inama yiswe y'akanama k'abasirikare kari gafite inshingano zo kuyobora igihugu nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana. Agata aho mu rugo yari ari kumwe n'abasaza be bigaragazwa ko yari arimo ahabwa raporo y'uko jenoside yatangiye gukorwa, Abatutsi batsembwa, ndetse n'uburyo intambara yari igiye kwerekezwa kuri RP Inkotanyi kuko ingabo zayo zari muri Senide zarimo ziraswaho ubutaruhuka. Bukeye bwaho tariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 mu Rwanda hose jenoside yari yatangiye. Kwa Agata mu rugo rwa Perezida Habyarimana uyu mugore yarakomeje agenzura ibintu byose, ndetse akagishwa inama ku cyajyaga gukorwa cyose. Ibi bigahita binumvikanisha uruhare rwe mu ishyirwaho rya Leta y'abatabazi. Yakomeje umugambi wa jenoside wo gutsemba Abatutsi, kuko mu kwemezwa kwayo yagombaga kugishwa inama n'uko byari bimeze. Ku rundi ruhande, tariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1994, igisirikare cy'Ubufaransa cyatangiye Operation Amarlis yo gucyura abaturage n'abandi banyamahanga bari mu Rwanda, ndetse ngo baza nta gahunda yo gutwara Abanyarwanda bari bafite. Ariko bageze mu Rwanda ku mategeko ya Perezida François Mitterrand, ubwo ngo yategetse ko bagomba guhera ku mugore wa Perezida Habyarimana, nibwo ku wa 6 tariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1994, Colonel Grégoire de Sequente yahise agira gusura gutunguranye mu rugo kwa Perezida Habyarimana, aje kubwira Madamu Agata Kanziga Habyarimana ko ahawe ikaze mu mujyi wa Paris. Agata nawe yari yamaze gufata umwanzuro wo kujya mu bihugu by'uburengerazuba gufata akaruhuko, ndetse rwose yahisemo gushyira ububasha mu biganza bya Bagosora ngo amusimbure ku mwanya ndetse na musaza we Zigira Nyirazo. Agata Kanziga yumvaga ko ari igihe gito yazahita agaruka mu gihe igihugu cyari kuba cyamaze gutekana nta kajagari karimo, ubwo kuri we yumvaga ko ari igihe Abatutsi bazaba bashize na RP Inkotanyi yatsinzwe urugamba, muri make nta n'umwe wari kuba kimuteje ikibazo. Nyamara ntiyamenye ko ubwo bwari bwo bwa nyuma yari avuye ku butaka bw'u Rwanda yari amaze kureka mu nyenga y'umuriro ya jenoside yo kurimbura Abatutsi biturutse kuri politiki z'urwango, irondabwoko n'irondakarere zimakajwe nawe ndetse n'umugabo we n'abandi basangirangendo be ba hafi bo mu kazu. Ndetse yumvaga ko kujya mu Bufaransa yari agiye gukora za diri zitandukanye mu gushaka intwaro n'ubundi bufasha bwari gutuma ingabo ze zitsinda intambara. Yumvaga ko kandi mu Bufaransa yari agiye kubona urubuga rwo kuvuga mu guhangana ku rwego rwa politiki mpuzamahanga, ndetse akanabona umwanya wo kubwira itangazamakuru mpuzamahanga ibyarimo bibera mu Rwanda mu nyungu ze bwite. Nyuma yo gusurwa na Desenquente hahise hakurikiraho kuzinga ibyangombwa byose kandi vuba vuba kuko indege yari igiye guhita iguruka. Maze ku isaha ya 9 z'umugoroba zo ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1994,
Agata kanziga ari kumwe n'abana be batatu. Murumuna we Mukamusoni umugore we bararengana n'abana be batanu. N'umukwe wa Alphonse ntiriva mu nda na musaza we Serafer Rwabukumba. Buri indege yacakanyiriza 130 bajyana i Paris. Ndetse bukeye bwa abana bo muri Orferi na Saint Agathe yari yarashinzwe na Agata Kanziga. Ngo igihe yakira abana b'abasirikare baguye ku rugamba, nabo bajyanywe n'ingabo z'u Faransa zari muri Operation Marlis. Maze abakozi b'abatutsi bakoraga muri Orferi na baricwa kandi bicwa nabi. Iyicwa ryabo bakozi ryakozwe na Madame Agata. Kuko ubwo yatanga itegeko ryo kutagira ubakoraho mu gihugu cyari cyuzuye intera hamwe n'abasirikare bari bamaze kuba bicanye ruharwa, nta n'umwe wari gutinyuka gukora kuri aba bantu. Kubera ububasha n'imbaraga by'akataraboneka bya Agata Kanziga. Ariko ibyo ntabyo yashakaga kuko aba bari abatutsi. Iyicwa ryabo bakozi ryagizwe ibanga rikomeye kandi ntibyongera kugarukwaho. Kuko byari kwangiza isura ya Madame Agata Kanziga Habyarimana cyangwa se First Lady Agata Kanziga Habyarimana. Ndetse n'umubikira wareraga abo bana w'Umufaransakazi yabujijwe kugira icyo avuga, ndetse ageze mu Bufaransa hahise ajyanwa ahantu hatagerwa n'umuntu uwo ari we wese. Abahacecetse ngo atazavuga uruhare rwa Agata yiboneye muri Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko muri Orferi na Saint Agathe. Nyuma y'iminsi navuye mu Rwanda hari tariki ya 13 z'ukwezi kwa kane. Mu mwaka w'1994, Madame Agata Kanziga ari kumwe n'abantu bari kumwe nawe yageze mu Bufaransa. Maze yakirwa mu byubahiro byose bikwiye umugore w'umukuru w'igihugu, mu ishusho yo kumuha indabo nziza z'igiciro cy'agatangaza zari zivuye kwa Perezida Mitera. Ziherekejwe na sheke $35,000 by'amadolari yo kumufasha nk'impunzi. Aho ku kibuga cy'indege yakiriwe na Minisitiri w'Intebe Edouard Baradi, wari kumwe n'abandi bana ba Perezida Habyarimana, barimo Jean-Pierre Habyarimana, Leo Habyarimana, Jean-Claude Habyarimana, Marie Rose Habyarimana na Bernard Habyarimana bari baje kwakira nyina n'abandi bavandimwe babo. Uyu muryango wahise werekezwa muri hoteli yitwa Forest Hill Hotel, yari iri mu mujyi wa Paris rwagati. Yishyurwaga na Leta y'u Bufaransa, maze nyuma y'igihe cy'ibyumweru bibiri bahise bimukira mu nyubako Habyarimana yari yaraguze mu Bufaransa. Yari iri ahitwa Villamozari kuri 16e arrondissement mu mujyi wa Paris. Uyu mugore Agata Kanziga yari arimo abaho mu buzima bwo muri hoteli y'inyenyeri eshanu. Nyamara Abatutsi mu Rwanda barimo bicwa kuva ku bana b'ibibondo ndetse n'ibitambambuga kugeza ku basaza bazira politiki nyinshi yashinze zindi akazishyigikira. Benshi batuye umugore yanyigije umuriro arangije awusigira abandi ngo bawote warigendera. Nyuma yo gutuza mu gihe kiri hafi ibyumweru bitatu, none hagati n'umuryango we bashyize hanze ibaruwa ndende igaragaza ibigwi bya Perezida Habyarimana mu myaka irenga 20 yamaze ategeka u Rwanda. Iri tangazo ryakurikiwe n'ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru ba sheni ya televiziyo y'Ababiligi yitwa RTBF. Muri ibi biganiro byose yibase abo yitaga abanzi b'amahoro bivuganye Habyarimana, ndetse yanigaragaje nk'umupfakazi w'umukene ugomba kugirirwa impuhwe n'imbabazi, nyamara yari atuye muri apartema y'agatangaza nahenze bitavugwa. Hashize amezi atatu avuye mu Rwanda ingabo za RP Inkotanyi zatsinze urugamba zihagarika Jenoside yari irimo ikorerwa Abatutsi. Maze we na bagenzi be bandi bafatanyije kwishora mu ntambara muri Jenoside batangira gutsemba Abatutsi barumirwa, maze batangira gukubita hirya no hino isi maze nayo ibabana ntoya bitavugwa. Maze Agata Kanziga watangiye afite icyizere cyinshi cyo kuvugana n'itangazamakuru arihungasa n'uburi wirengero, kuko kuri inshuro byasaga naho ntacyo afite cyo kuvuga. Ubu rero hashize imyaka 27 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe. Agata Kanziga Habyarimana yagiye agarukwaho gake cyane, kuko umuryango wa Habyarimana watoranyije Jarike Habyarimana umuhungu we muto ngo ajye bari wuvugira. Naho nyina n'abandi bavukana ntibapfa kugaragara. Gusa nubwo Agata avuga yakoze byinshi kugira ngo yikure mu isoni n'ikimwaro, nkaho yagize uruhare rukomeye muri lobbying y'akataraboneka y'umucamanza Jean-Louis Bruguière yo gushinja abayobozi bakuru b'u Rwanda bahoze mu gisirikare cya RP Inkotanyi ko aribo barashe indege ya Perezida Habyarimana. Ndetse nubwo yari acecetse ariko Agata Kanziga yakoranye bya hafi na buri wese warwanyije Leta y'u Rwanda kuva mu mwaka w'1994 uhereye kuri ARR, abacengezi, FDLR, ukageza no kuri RNC, ntako atagize rwose mu gukora byose ashoboye kuri iyi ngingo. Muri iyi myaka yose kuva mu mwaka w'1994 ntabwo yumvikanye kenshi mu itangazamakuru, naho yumvikanye hose yumvikanye nyine avuga Leta y'u Rwanda nabi, kandi birumvikana ko atanayivuga neza. Ndetse ejo bundi ahangaha yongeye kumvikana mu kiganiro cy'uruhererekane kuri Radio Ijwi rya Amerika avuga ku bya kudeta yakozwe n'umugabo we mu mwaka w'1973, aho yumvikanye yitandukanya n'iyo kudeta ko ntacyo yari ayiziho, ariko abazi neza ibyo bazi ko rwose Agata Kanziga n'umuryango we bari bazi ibiri gukorwa ku musaruro yagezeho kubacigatiza ubutegetsi mu myaka irenga 20. Uyu munsi Agata Kanziga Habyarimana afite imyaka 79 y'amavuko, arabura umwaka umwe ngo yuzuze 80. Aracyaba mu gihugu cy'u Faransa aho kugeza ubashakisha ibyangombwa by'uko ari impunzi ariko yarabibuze. Ndetse n'ejo bundi umucamanza yaramuhamagaje kugira ngo asobanure aho ahuriye n'ibyaha by'umujandarume w'umufaransa Paul Barrière. Ndetse kandi ubutabera bw'u Rwanda bwatanze impapuro zo guta muri yombi uyu mugore kugira ngo afatwe aburanishwe ku byaha ashinjwa birimo uruhare rwe rwihariye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndetse ejo bundi ahangaha mu kwezi kwa gatanu k'umwaka w'2021, igihe Perezida w'u Faransa yemeraga uruhare rw'igihugu cye muri Jenoside yakorewe Abatutsi,
yongeye kugaruka ku izina Gatakanziga Habyarimana nk'umwe mu barebwa n'ibyemezo by'ubutabera mu gukurikiranwa ku ruhare rwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Icyo ntazi neza ngo ni ryari bishobora kuzabaho ngo Gatakanziga Habyarimana abazwe uko yahemukiye u Rwanda n'Abanyarwanda bose muri rusange. Nibiba nanjye nzaba mpari ngo mbibagezeho. Kandi nshoje ntyo rero kuri iyi ngingo yihariye twagarutse ku buzima bw'uwahoze ari umugore wa Perezida Habyarimana ariwe Madamu Gatakanziga Habyarimana. Gusa nsoza nagira ngo nkwibutse ko byinshi kuri Gatakanziga nakubwiye muri iki kiganiro nabivanye mu gitabo nasomye bita Stepped in Blood cy'umwanditsi akaba n'umushakashatsi w'umwongereza Andrew Wellis. Iki gitabo uyu mugabo yagikoranye umwihariko uhambaye aho yibanze ku bikorwa byihariye by'akazo. Nawe niba ushaka kumenya byinshi ku kazi no ku bandi bari bakagize batari Madamu Gatakanziga Habyarimana nagukangurira kugisoma nawe ukamenya byinshi. Rero nshimiye mwese twabanye muri iki kiganiro hasigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu. Ndabibutsa ko iki kiganiro mwakurikiraga mwagiteguriwe na Bizimana Christian, naho jyewe wagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwa Rike Safari. Mwakoze cyane. Imana ibarinde. Imana ibarinde. Imana ibarinde. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuruda? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha.